Mberutse kubabazwa n'akantu gato cyane umuntu ari kumbwira ngo uzikuntu ndenze uzikuntu ndindi ndarenze noneho sasa yari umuntu w'umubebe arambwira ngo ararenze my name is Wabovisco Ganesh washatse wananyita bogar nyawe ubundi ikintu cyakinzanye nta kindi ni ukugira ngo nkwemeze nkubwira akantu ko uko ari kokose kameze apana kuzajya umbwira ngo njyewe ndarenze no ntabwo urenze umuntu yaragufasha akakushyira hari hasi mana akaku sinzi ukuntu abivuga akagufata akakuryamisha hari hasi mani wowe ukifata ukambwira ngo urarenze kandi ujya muri toilette ukicara nk'abandi wowe mukewe mukene mwese muhuriramo mukamanura imyenda mukicara hasi mugasutarara ibyo bintu ntago byanyemeza yuko wowe urenze muri wowe no ufite YouTube channel iratwika bya danje YouTube channel yawe irakubiye ubita video hari ugahita ubona views ibihumbi n'ibihumbi ngenda kubitaho video nkayibonera views 10 kuri nje waziranyuze bro ngereka nkubwire noneho sasa sureba ko ubona ibihumbi 100 ukarira ati video yange yanze kurebwa nje mbona views 50 nkasara nkasizora nkavuga ati none imana itangiye kunkorera bitangaza bro my name is Wabovisco Ganesh narabwiye ngo nje nkunda kwivuga cyane kubera ko mba ndi gushaka kugira ikigo promoting izina ryanjye bro my name is Wabovisco Ganesh washatse wanayita bogari nyawe ibaze nawe ayo mazina none ukifata ukambwira ngo ndarenze wowe urarenze urenze hiki naki umva ko nta kintu urenzeho iya buri umwe mu bantu badapfa uri modu aho ngaho mba nkubwira ati urarenze cyane ariko igihe nubundi twese duhurira mu musarani twese tukicara bro uri hasi yanjye ndi hasi yawe twese turi hasi ya twese uri kumva neza twese tugiye turi hasi na mpamvu yo kugira ngo uzakandamize umuntu mukandamize ngo nuko witwaje icyuricyo no twebwe turahura uri umustari uri umuntu urenze bya danje urarenze ibyo ndabyemera pe rubanda uko rugufata siko rumfata ariko nta n'igihe na kimwe n'ubundi bizigera bibaho yuko umuntu afatwa nk'undi no ntabwo ubu ngubu kano kanya njyewe nawe wowe uri gukurikira iyi video undi muntu ku ruhande utari kumva iyi video azadufata kimwe uko bazamfata siko bazagufata kandi nanone uko bazagufata siko bazamfata nkuko nane bikubwiye ngo uko bazamfata siko bazagufata twese hazagenda hazamo ikintu bita itandukaniro my name is Wabovisco Ganesh wanakora subscribe hano kuri YouTube channel ni Danava TV ubundi ukazajya ubasha kubona ibintu bigiye bitandukanye ati gute sasa rero nanakubwiye ngo wananyita bogari nyawe umva rero ngo urabure nkubwiye kuri iyi si ntihazagira umuntu kuzanaho ibintu ngo ndarenze none akarusho ntazaba ari umukobwa bro ntazaba ari umukobwa ngakuzanayo ngo ibintu ngo byadanje ngo ndarenze abakobwa bari beza benshi bugiyuzi batari naba ngaba bakunyira mu maso ubunguzi ntabwo uzi aho bari abastari mu Rwanda badanje bari banarenze turebeye kuri Vabravan Jay Paul ndetse na ba DJ Mira rest in peace ba bro rest in peace ewana abo ngabo ubundi yo mbagezeho mitana na manika ngavuga ngo rest in peace ngana baterera kantu kazi kisari urumva abo ngabo bona bo kuba aho ngabo niwe nemera bara abastari badanje none umuntu ubu ngubu muri iki gihe arakubwira ngo ndarenze urenze iki niwe wumva ushaka kuvuga ngo ndarenze uri kumva neza jyubanze uhere ku bantu b'abastari badanje bagiye batwika imizigo yabo yagiye kubeta hariya ubundi ubone kuvuga ngo njyewe ndarenze ntabwo urenze bro bagusuzugurire kuri ako kantu kawe ukora aka ariko kose simbizi hari igihe waba ukora kuri ibi bya YouTube channel waravuze ati niwo mugambi wanjye njye nkunda kuganisha kuri YouTube channel kubera ko nzi ko mu Rwanda ariho hantu hari ama YouTube channel menshi bro yewewe hari ama YouTube channel menshi menshi cyane ku buryo wowe bakubwiye ngo aya ma YouTube channel ni ukuyikorera uyashyire ku mutwe wawe wavunika umwana ukivuka umwana muto cyane muto utarageza n'imyaka 13 arabyuka mu gitondo agahita creating a YouTube channel noneho ahaziye TikTok ahaziye urubuga TikTok umuntu wese wasirimutse yamenye TikTok
wamenye TikTok, umenye TikTok bakubeshya ngo TikTok ngo account ngo TikTok international, we bro why TikTok international iba hehe ko muba mushaka kuzana ino byo kugira ngo namwe babaseke namwe mugire umuntu kuri TikTok araza naho ngo ndarenze urenze iki reka turebe nk'abajama nurugira reba Kayizidora urebe na nuwo bita Derek again barabajama njewe nanubwo nje nemera kundi babari gushwana no ati gute dore mpamvu najya nemera ko babari gushwana mbanzi karaga twiko bariho nkuriya ngo ni Kayizidora uba wirarira ngo ibintu ngo byinuze ngo ngafite ngo ibiboga by'indege bro mujye mumanza munarebe umuntu mumurebe murebe umuntu ase umuntu ko kafite amafaranga ufite n'amafaranga ntabwo wakiyemera ahubwo mana muri wa mujama Derek again wenda mwemera kubi cyane ndanamwemera yego cyane n'umuntu ntemera ariko iyo tugeze muri ibintu bya entertainment ashobora kuvuga ati nemera kanaka uyu ndamwemera wisimwe okay tuvuge n'urugero wowe mu bakomedi hari byo ushobora kufana nyakiso ngiye mu bakomedi nkaba nifanira umwanifanira abandi bana bagiye batandukanye habari abana bagiye batandukanye bazashe bande bose bagiye batandukanye mu bintu by'amakomedi amakomedi bya danje noneho rero tusasa tugarwe kuri bari abantu ngo ni Kayizi Dora ndetse na Derek again bari abantu basaje TikTok imboga baragiye bararusaza rurasizora bro umva ngubwire impamvu bari abajama bari gushaka gutwika muribuka beef y'umuntu bise Bulldog ndetse n'aba pifuna n'abande bose n'aba fireman bira bintu bari haye bya kera nuko mutazi noneho ubundi imbere na Riderman web everyone Riderman niwe waguha amateka ya beef ubundi ukuntu byaje kugenda niwe ushaka kubikubwira ngereka nkubwiza ukuri nakubwiye ngo nitwa Wabovis cause Ganesh washatse wananyita Bogari nyawe ubundi ngewe bino bintu navuze yuko nzabikora kugeza igihe Imana ivuze ati mwana wanjye rekera ngaho nanjye bwanjye ndagukeneye ngwino nsanga ngwino hani wanjye ariko nzabikora paka ariko ibigenje gutyo naho ubundi gihe itarareba ngivuge ngo ngiye kukuza ni wanjye noneho ubu ngubu tayari nzabikora akuya kave mbikore byange gutera imbere rubanda mumbwiye ati kubera iki ukora ibintu bidatera imbere kubera iki ukora ibintu kandi bidateze kuzageraho bikugeza bro uri Imana se ehe harakarimbo kajya kamfasha kavuga ngo ngimigambi yawe singi yabantu imbaraga zawe singi zabo kuko ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka imigambi yawe singi yabantu wabyumvishe bro imigambi yanyu nagariyo y'Imana ibi bintu nzabikora bizagira bineza imbere ibi bintu nzabikora bizagira bivemo ikintu kiziba mutungurwe muvuga tuse uyu ni wabo okay reka rero nkubwire hari abantu muwenda ntaguzi wabo ibya wabona nubwo byitayeho ariko uzituyizere boneri ryo zina rikuza mu matwi uzagera uvuga ati si uni boneri boneri noneho ubwo nge ndashaka ko nuzagira uvuga boneri uzajya wongeraho boneri wa bo urumva icyo gihe ako kantu uzajya ukongeraho ndabizi neza nanjye ndi kuvuga ngo mana warakoze kubw'ibyiza wakoreye umwana wawe wa Bovis cause Ganesh wanamwita Bogari nyawe urumva niyo mpamvu mba nkubwira ngo ramye umwami izere byose birashoboka abajama bagiye TikTok barazisaza ariko ubungubu nkubwiza ukuri nibo bajama dukurikirana kuri TikTok nibo bajama dukurikirana bya danje nubwo habaye guha harimo abantu bari kwiyemerana ibintu by'imitungo ni wa ufite imitungo ngo wirate bro ntago wakirata imigambi yawe singi y'abantu urumva jya ufashwa nawe ngo kubita ama story yewana nkwibutsa mbabara nkubwiza ukuri YouTube channel yose uzajya ugeraho ukabona nta kibazo biguteye jya urebaho YouTube channel yariyo yose unyuraho uscrollinga ukanyuraho ukazamuka jya ukubitaho subscribe abana mubafashe batere imbere bazamuke bagere kure kuko birazwi neza ko niduteze kuzakora ibintu bya danje ngo mwishime ariko noneho mugerageze namwe muba abantu b'imana mureke kuzana ibintu by'umutima mubi k'imana yaturemanye umutima mwiza mwebwe mukura hehe abasa my name is Wabovis cause Ganesh wananyita Bogari nyawe kora subscribe hano ni kuri Danava TV ubundi tuzajya tubana mu bintu bigiye bitandukanye mwibutse gukora ku nzogera kugira ngo ninzajya na uploadinga video ujye ubasha kubona notification ubundi uhite wirebera ibyiza
byose binyura kuri Wabo TV show. Jewe andika muri comment uzaje umbwira nakandi kantu nshobora kugukoreraho kadanje nkaguhera abantu nkababwiza kuri nkabahikinyarwanda. Noneho ubundi ntago ndaza mu mavuta fresh. Munsi naje mu mavuta muzanyumva neza.